mukomere cyane umukunzi wanyu makonda agarutse nkuko bisanzwe rero ndagira ngo twiganire bisanzwe tugane kandi tugane ukuri nta kubeshya na nta utanga ikizere cya kindi kiraza amasinde nkuko bisanzwe rero muzi ko nkunda kuganira ibintu byinshi cyane bijyanye n'abantu babeshya ko bari mu mpinduramatwara ariko mu by'ukuri ari ikoti bashaka kwambara kugira ngo bikingire ibi ndabivuga kubera ko muri uku kwezi kwa kabiri hari ibintu ntigeze mvugaho naracecetse ndatuza gusa kubera ko akenshi ndabizi hari igihe tuvuga ngo imyigaragambyo nayo ntegereje kuri uko imyigaragambyo yagenze ngira ngo mwarayibonye imyigaragambyo abagiye kwigaragambya bari benshi ariko wabivuze ni bake mwarabumvise mwarababonye ikindi imyigaragambyo nyine yambitse izo ntore mishanana abandi bagiye muri bya bindi bya bindi bajya bita misi nabonye abamisi bambaye imishanana sibyo ko abamisi babagabo ntabwo nari nsanzwe mbabona bagiye bambaye amakoti byahindutsemo amakariso cyangwa se imbindo niko numvise David wabyita ariko niko ni igihe burya abantu bose ntabwo ari abanyarwanda abantu bose ntabwo bitonda nk'abanyarwanda ariko ntabwo abanyarwanda bitonda ahubwo abanyarwanda bashobora kuba bafite ubujuju cyangwa se ubucucu bwabokamye kubera ko murantunga nanjye aho ndivuga kubera ko ntibyumvikana ukuntu umuntu ashobora kuba azi neza ko umuntu yamuhekuye yamurenganije warangiza ahubwo ukakira ibiguzi ngo uvuge ko uwo muntu arengana rwose ko umuntu ari inyamibwa kuwo muntu rwose ari nta makemwa kandi uzi neza ko witwa impfubyi kubera uwo muntu yarenganije umuryango wawe yarimbuye abawe warangiza ngo kubera ibiguzi ukajya kugura amaraso yabawe ibyo bintu ntabwo biza mu bwonko bwanjye sinzi impamvu nshobora kuba ari jyewe mubi ndabizi ko imbabazi zibaho ariko zibaho ku muntu uzisaba umuntu wazisabye hari n'igihe uzisaba ntuzihabwe ariko akenshi imbabazi zibaho ku muntu wazisabye none biratangaje kujya kubabarira umuntu utarigeze wemera n'icyaha
ukaba wamuhereza izo mbabazi urukundo rw'Imana, urukundo rw'Imana rwose. Ariko urwo mbona simbizi niba ari urw'Imana cyangwa bivana n'Imana iyo ariyo. Hanyuma rero ndagira ngo mvuge ku bintu maze igihe nibazaho. Bavuze ibya bahati, uko bahati berekana inzira, ngo dore ibirari by'inzira ya bahati. Ibyo turabimenyere, nta kindi bari kuvuga, nta kindi kintu, nta busobanuro hariya. Ni ahandi bavuga ko ubwanwa bwafuse umunwa, wabuza yucira nayo mira. Ariko kubira ko nta soni bagira, ntibabura igisubizo nubwo cyagipfuye, ariko bapfa kugitanga. Niko bari aho kugira ngo bemere ibyaha bakoze, kuko baje bita bera, baje bita baziranenge, baje bavuga ko abantu bakandamizwa. Ariko ngira ngo bo baje gukandamiza biruse, kuko byari ikosa ryo gukandamiza gahoro. Ikindi kuri Kizito, reka mvuge kuri Kizito, ntabwo ari uko Kizito ntari kugira ikintu mbivuga, ariko nari mbizi neza ko ibintu byinshi cyane hari abantu dufite, hari abantu dufite muri uru rugamba rwacu tubamo, aburirira ku kintu bakakibyaza umusaruro mu mufuka, cyangwa se mu rwego rwa politiki, uko baba bashaka gutwara ibintu kubera ko babonye topic yo kuvugaho. Icyo gihe niko babikora nyine, bapfa kuba bagaragaye, bakavuga ko nabo bari kwigaragambya ko babajwe n'uwo muntu. Ariko sinzi ijambo niba ari ryo muri Bibiliya, niba ari hengo ngo bafite imbaraga zo kwera, ngo ariko ngo bambaye kwera, ngo ariko bahakana imbaraga zako. Ntumbaze ni muri ibyo bintu. Benshi cyane ibyo bavuga turabibona, turabyumva, ariko ibyo bakora biratandukanye. Ku rupfu rwa Kizito rero, jyewe akimara gupfa, hari akawudiyo nigeze gutanga mvuga ko bari korora ibyihebe, bari korora ibyihebe kandi bazabibona, kubera ko umuntu wishe Kizito nta wundi muntu atishe. Iki ni ikimenyetso cy'uko barimbuye abantu benshi cyane. Ndabyibuka Kizito apfara, abantu nabwiye nti nyabona mureke duteranye n'udufaranga duke duhereze uriya mubyeyi wabyaye Kizito, kuko nta kindi kintu cyo kumubwira ngo pole, nta yandi magambo. Mu by'ukuri bamwe barabyitabiriye, baramfasha, ayo mafaranga twarayatanze. Uko yari ari kose, abo bantu ugiye narabashimiye rwose. Ariko ikimbabaza kimwe gusa ni nko ku ndirimbo za Kizito. Indirimbo za Kizito ubu ntitwemere kuzicuranga, kubera ko muri bwa buryo bwa business byaba ndi mpora mvuga. Kubera iki indirimbo za Kizito Kigali zifunga, n'aba bandi bavuga ko bari muri opposition nabo bakazishyiraho imbago kugira ngo bigende bite? Ese ni umuryango we wabisabye, ni umubyeyi we? Nakomeje kumva uriya Delphine ubujya avuga ku bihangano n'amabanga menshi cyane yari afitanye na Kizito. Nkibaza impamvu bamwaka ubwo burenganzira, cyangwa se umuntu aguhe uburenganzira bwo kubakoresha igihangano nurangiza ukigira icyawe ujye kukigurisha. Mujye munyumvira ibyo bintu ahantu biva naho bijya. Buse uwo muntu ntaba ari gukorera iyo Kigali nyine idashaka kubihangano bya Kizito byongera kumvikana. Ujye urebe igikorwa uri gukora, urebe aho uhurira n'imigirire ya FPR. FPR gukubita umuntu imuhiga umurenganya, nawe ukagenda ukamukubita umurenganya. Ibyo bintu mujye mureba isano wahuhurira na FPR. Ushobora kuyikorera utabishaka,
naho bimenyeye ntugire icyo uhindura aho ukaguma aho ngaho nguri guhima abantu ariko nawe kumusanzu babandi batanga imisanzu ya FPL nabo bawutanze mu bundi buryo ntabwo rero ibinshishikaza giye bari kuvuga ngo ngiye mu myigaragambyo idafite insiguro cyangwa se idafite ikigamije mu burenganzira bwa muntu hari ababa hari ndabumva abo bamatata babiharaniye buri munsi ndabyumva ariko iyo bigeze aho umuntu ahindura izina ry'umuntu business aho ngaho mba numva byansize mba numva byansize ariko reka mve muri ayo maganya nkomeze kuko ndabizi neza ko abapfa ni benshi kandi nabitangira urugamba mu by'ukuri nubwo benshi ijwi ryabo ritagira kure ariko barahari ikintu nshaka kuvugaho uyu munsi ndagira ngo tuvuge ku kintu cy'abanyamabanga hari abantu bitwa abanyamabanga buriya nubwo abantu batajya babyumva ariko burya abanyamabanga babaho kandi abanyamabanga b'ikibi imyaka 30 irashize ngira ngo ahubwo iba 32 FPL inkotanyi ishyize umugambi wayo mu ngiro yo gutsemba abanyarwanda bari bari mu gihugu bavuga ko baje kukibohora ubundi bibazo dufitanye na FPL ni urebya ntabwo arikuba ngo baryamiye abantu ngo ibyo byo ni ibyabo ahubwo imyaka 30 irashize FPL yica abantu none umuntu arasimbukaho akavuga ngo aje muri opposition ngo aje kurwanya FPL kubera ko isaha ye igeze ariko akirimo mbere hari ibindi bibi twakomeje kujya tuvuga uwo muntu arimo nta kumva nta turi kuvuga ubusa ariko byamugeraho ku giti cye akavuga ati rekanze mbarwanye kubera ko azi neza ko hari abataka hari abavuga ibyo bintu akavuga ati muzi n'ibindi ntinange burya ndaje mbafasha ariko hari amabanga yibanze yakagombye gutanga buri munsi akaba umuntu umwe utanga umusanzu ugiye kumbwira ngo Kagame ni mubi ngo Kagame no iburiya abantu bavuga ibyo bintu njya mbareba nkasanga nabo ni babi kurusha uwo Kagame ni babi kubera iki mwibuke neza hari urugero David yatanze avuga ko ngo bita Rose akaba yari majoro ari uyobora umujyi wa Kigali ngira ngo niba ntibeshye bafasha abantu bafungira mu makontineri ni benshi bapfuye uwo munsi hari abantu bari muri icyo gikorwa bayibaga bafite mu mabanga n'amanama ahabera bakabahari bavanye n'izo nkotanyi nazo ari izindi nkotanyi bavana iyo mu Bugande mugu bari barimo basangiye umugambi abahutu barakindagurwa abatutsi barakindagurwa aho ibyo dore tubongana bamagwe mu manama abagabo n'uyu munsi byo mbabwira ngo ibyo bavuga byose ni ukubeshya kuko ntibyumvikana ukuntu umuntu buca ngo bataburiye ibyo kandi uwo muntu yari ari mu mugambi w'abantu basinye bashyizeho umukono atabo bantu bicwa umuntu akaryuma ubwo agatangira kutubwira ngo buri FPL rero ngo ingingo zayo 8 ngo yazirenze none se ibyo bintu yazirenze kubera ko utakiri muri FPL ntushobora no kuvuga ati hari abantu baba babiri cyangwa batatu cyangwa ijana batabwe mu cyobo hariya ibyo jambo ni ryamucika ni nabo bazi neza impfu z'abantu iryo jambo ntishobora kubava mu kanwa kandi urubanza dufitanye n'abariya bantu nicyo bo bise genocide yakorewe abatutsi ibyo abahutu ntubivuge muri ibyo bintu
ntabwo simbizi n'abajya bavuga abatekinisiye babo iyo Tito rutarimo aratabyivugira bo bamaze imyaka ingahe mubana bamaze imyaka ingahe mubana batarababwira ijambo rineri nta hantu nahamwe bafite ikimenyetso cy'ahantu inkotanyi ziciye abantu ngo abihagare habivuge ahubwo avuga abintera hamwe zishe ibyo arabizi kandi ntiyarahari ariko aho yari ari batsemba abantu ntashobora kuhavuga je nkayiba nibaza nkavuga ariko wa mugani koko abahutu bwa bucucu bavugaho sibwo uri kumwe n'umuntu wafataga ibyemezo byo muri FPL muri icaranye ibibazo bihari by'ubupfu by'ibibazo bihari byo kwamburwa amasamba abantu bakabica kugira ngo nurokotse nakasigaye bakakica nakari muhunge bakagasangayo kugira ngo katazaburane mu masambo uwo muntu muri kumwe ngo muri guharanira ngo impinduka imyaka 30 umuntu ataragira ijambo niringiri avuga atarababwira ngo dore burya cyacu bwo cyo kwa runaka wari uyoboye ubu bwicanyi yari umusirikari runaka yari uriye muri FPL ntibashobora n'umunsi n'umwe none mukambwira ngo twebwe ngo twanga abantu ngo tubita bavantara none so umuntu yababajwe koko n'ubumwe bw'abanyarwanda n'igihugu gisagambye igihugu kitekanye igihugu gifite ubutabera yarangiza akajya gahagomba ngo muri munange baramufunze ngo mukuru wanjye baramufunze kandi uwo muntu cyangwa mukuru we ari mu bantu barimbaguye abantu baba hutu bakirukanka ngo bari mu ishyaka uwo muntu udashobora n'umunsi n'umwe kuvuga ati abantu abanaba baguya bishwe muri ubu buryo nubwo nange nari ndi muri uwo muhari cyangwa muri uwo mugangwe cyangwa muri uwo muryango wabo niko babyita rwose ndabyemera ko na makosa yakozwe n'ibyaha byakozwe ariko bari abantu ntabwo impfu babagerekaho n'ababishe sibo umuntu agatura amakuru ayo makuru umuntu akaba afite imyaka nk'iy'igikona nuko mpora mbivuga ariko isoni ntazigire ngo ari kugira abantu inama ngo ari kubereka ngo amayeri ya FPL ngo amayeri ya Kagame amayeri ya FPL nibwo bubi bwa FPL turabizi ahubwo ikibazo gihari naho abantu biciwe turahazi n'ababishe barazwe ariko se kuki abantu bakomeje kujya banyuruzwa abantu baricwa batwarwa mu nama nta muntu n'umwe ushobora kubata inyamara iki gitero cyari gikuruwe n'uyu muntu uyu niwe wakoze ubwicanyi runaka niwe wamaze abantu ku musozi uyu n'uyu bamara kubona umuntu apfuye nka Mucyo Jean de Dieu n'abandi aturiya yishe abantu yarimbuye abantu wanze kubivuga kiri kubera ko byavuzwe kubera ko adahari atari buze kuburana abantu bagakomeza kuragira abandi muri ubwo buryo abandi nabo bagakurikira teti na wa wundi ubwo yahunze bakaba babana azatujyana mu gihugu cy'isezerano abariko mbyita byahe bari gupfa hari amafoto amarutse kubona bari gupfa bari kwipfisha uko ndi kubabona bari kwipfisha twese niyo nzira ariko hari umuntu rero ukavuga toya uyu we kweri ari kujya muri wa murwa w'umuriro rwose nonese ubwo abantu bazakomeza bicarane n'abandi babeshyana ngo hari ibintu batavuga ngo muri diplomasi uri kwanga kuvuga kandi hari umuntu ufunzwe azira icyo kintu atazi umuntu wanambye akavuga ati gere ko byagenda kose n'ubundi ibi byaha babinshyizeho ariko sinshobora kujya kwemera hari umuntu uvuga ati gese sinshobora kwemera kwigira umuntu nishe bora banyice undi nawe akaba aturamya muri opozisiyo ariko ntabwo ari opozisiyo ashaka kwiyitira opozisiyo ariko atari opozisiyo kuko ahubwo akavuga ko ari kurwanya leta arwanya umuntu umwe nawe kare nababwiye ngo yarapfuye uwo muntu
nimugire vuba mutahahe cyangwa muhindura amadose mu bwate nubwo wundi yapfuye ariko ibibazo biracyahari mureke gukomeza mujijisha none nibyo mpora mvuga buri munsi uribaza ko uyu muntu uzi neza impfu z'abantu nuko barimbaguye abantu bene nyina bakiri muri iri ya leta bene nyina ari abaministre bene nyina ari abasekretere bene nyina bayo bigo bya leta bene nyina bagize gute uwo muntu nuzakubwira ngo ngo Kigali nyamara ngo ijuru sirgero ngo nyakwigendera yari igendeye uwo muntu yabivuga nicyo kijya kimbabaza umuntu ashobora kuvuga ibyo bintu niba adashobora basangiye ibanga akavuga ngo sinshobora kuvuga ko uriya muntu yiciwe aha ngaha byagenze uko akemera bakabigereka ku muntu wari uri mu Rwanda bakarinda bavara undi mu mahanga utari uri mu Rwanda bakamugereka ibyo bintu uwo muntu yiciwe kuri ayo mabanga urambwira ko uwo muntu ashobora kwibeshya n'umunsi n'umwe ngo aravuga ngo byagenze uko ahubwo amayeri yo kujijisha amayeri yo kubereka ko akarengane gahari akarengane saa kuyu munsi akabaye uhari tuvuge ko mari mukiri inyeshyamba mutaramenye ko igihugu kiyoborwa n'uyu munsi ntushobora kuvuga ngo bimeze uko ahubwo banya kugogwa nibo birirwa buri munsi bavuga ngo bagwiciye hango byagenze uko ngo babagize uko ngo bari bayo n'umusirikare ngo ari muremure ngo ureshye uko ngo w'inzobe w'urukara akaba ari byo bimenyetso kandi hari undi muntu uturamyaho wari uhahagaze barimbura abantu mwarangiza mukavuga ngo hari ibyo muri kubaka muzashyira hamwe gute ushobora gushyira ibintu hamwe mugashyira igihugu ku murongo muturamye kumva z'abantu ibyo bintu njya mpora mbivuga nkaba nshaka kwibariza rero babandi baduhakanya ko Paul Kagame byarangiye byibura nzemera gute ibyo mumbwira n'ibyabaye bigaragara ku mugaragaro mudashobora kubyemera wenda se da ntiwari urimo ndabizi ko bigoye kujya gushinja so uburozi iso naho yaba ari umurozi kujya mu rubanza bari kumurega bamufatanye n'ubwo buroze kugira ngo ujye kumushinja ariso biragoye ni bake cyane nzemera gute ibindi bintu nyerekezamo imyaka 32 irashize wari umusirikare irashize wari umusekretere irashize wari umujyanama irashize ari wari ushinzwe abakada ariko ukabutazi n'ahantu nahamwe izo mpera bara zatsinze abantu ibintu njya mbireba nkamara ariko waturoze ntiyakarabye rwose warangiza uwo muntu ukamwirukaho bavuga ati nyamara jenoside y'abahutu ntoya cyakora hari umugabo umwe wabivuze usibye ko nyine ntabwo yabivuze ku buryo butomoye Rudasingwa niwe wavuze ko ngo abahutu bakorewe jenoside uwo yarabivuze ariko se yaba yarigeze atanga n'ikimenyetso hashobora kuba abahutu bakorewe jenoside muri Congo mu gihugu imbere se yaba yarigeze atanga n'ikimenyetso yari major umudogiteri umujyanama mu biro bya perezida yewe ajya no muri ONU kuruhagararira hari ahantu ashobora kuba yarabarangiye ngo ababwire ngo hariya hatsinzwe abantu hariya hiciwe abantu ko ibinogo byatawemo abantu ni byinshi cyane harimo abo biciraga mu mazu yabo barangiza bakabahambira bagatwika cyangwa se bakareba iyo bajugunye warangiza ngo umuntu ngo turi muri opposition ikindi kijya cy'intangaza cy'aba bantu ni kimwe mu mashyaka binjiramo pe bakanayayobora ariko mu bijyanye n'uburenganzira bwa kiremwa muntu cyangwa bya societe civile bya bindi matata abamo nabo bandagije imana nabo ba aroize simbizi niba hari umuntu wari muri aba bantu wari bwaje mu kintu ngo afungure ikintu kijyanye n'uburenganzira bwa muntu kuvugira abarengana kugira gute yajyamo gute
yajya mu ntashobora njye mbyibaza nkabone se babaruza amashyaka kubera iki aka kanyejo hagiye kuba ikintu cyo gutaburira imibiri ngo yabishwe muri genocide nibaza uwarunga cyangwa se uwo mugezi buri munsi buri mwaka uhora usukuma abantu batabonye bakabazana nkabyibaza bikanyobera buri mwaka nubeje bazazana abandi uzumve bakome ntibashobora gukoma kuko bafite strategy yo kugenda bapfupfunyura bake abo batatwits bake muzi ko bazanye na strategy yo kujya bamenaho imiti kugira ngo ayo magufa abore bayatwike twikire mu butaka bimwe bikanga ubu nejo bazazana yandi koko tuzaba muri biducengana basaza banogoka bagenda basinziriza abantu musinzira ngo hari ibyo bagiye kwiga basaza bigendera ubundi imanzi zasigare mu abana batari bazi uko byagenze n'abandi bakiriye amateka y'uburozi ya Kabarebe na Tito Rutarimara abari ibyo basigarana ndagira ngo rero iki kintu abantu bagitekerezeho mwebwe muri kumwe n'abo bantu mwibaze mwongere mwibaze kabiri gatatu uyu muntu turi kumwe izi nyenzi nkotanye zitera muri 90 nta namakuru naruhi afite yaho abantu baguye ese ntiyaba yari umwe muri abo bantu bakinduye abantu none uwo muntu uryamye kuri ayo mabanga imyaka 30 kabishize amakuru yandi ari kuguhereza n'ayahe agufitiye akamaro ufite mwene nyoko waguye mu Rwanda waguye mu buhungiro muri Kongo waguye hari umuvandimwe uri mu Bugande uherutse kunyoreza kariste k'abantu bishwe ndareba nsanga akarista mayeri nka kimwe cy'igihumbi ni nka kimwe cy'igihumbi cy'impunzi zimaze kwicirwa mu buhungiro ni benshi cyane ariko ugasanga umuntu araho ngo ari kuvugira ngo abahutu kiriya kintu ndabyumva hari ibi ubutumwa irimine yatanze ni nkabiriya biyo bikenewe tubwire abantu baguye bishwe gute ari nabyo byabi ninjye mvuga kuri Frank ati abahutu barishwe tige ndi mu nyenzi nazanye ni nyenzi ndi umwana w'inyenzi Frank yaba azi neza ko abahutu bazi neza ko bishwe barimbaguwe n'abahutu bakaba babizi neza ko nta bundi busobanuro imfubyi zihari nyinshi cyane abafunze ari benshi cyane abuze n'agakuru n'akamavuga ati dore hariya ahantu hariya hiciwe abantu hari abantu bahiciwe ibyo bintu bijye bigaragara batarajya gucukura aho hantu ejo niba hacukura umuntu yamaze kuhavuga biba bigaragaye ko uwo muntu yatanze amakuru no kuba ko bishwe barishwe abatutsi barishwe nyina wa Karasira na se wa Karasira na bene nyina barishwe hari n'abandi bakica abo ba Kizito ba niyo mugabo bande beje bundi ikibazo ubu abantu bakomeze basinzire batete ngo hari umuntu ugiye kubacyura kandi uwo muntu mudashobora kumuhangara ngo mumubaze nubwo biruka nguko ziriya mpfu z'abariya abantu nta makuru uzifiteho byo muri Kongo byo nakamara amazi nkaba numva rero bya bindi abantu bavuga ngo twebwe ngo turikire igitatu gaseka ngo twebwe ngo turango Kagame yarapfuye wabivuga gute se n'ibindi si ibya mbere waba unaniwe gusobanura ujye kwiyambura ikote ibi bintu rero ndagira ngo abantu bari muri opposition babandi bita ko ari abo muri opposition mubaze izo nyenzi mukorana ati impfu z'abantu kwinterahamwe
zaryojwe ibyaha byazo se bari abantu bapfupfunyura buri munsi bagapfupfunyura buri munsi bari abantu ko ibya gacaca byabaye abantu bakerekana aho bari abo bo gute habuza amakuru gute nta n'uwo wabishinja muri genocide gute icyo rero akaba ari cyo nashaka kutuganiraho uyu munsi kuri iyo ngingo ndagira ngo namwe mwibaze imyaka 30 irashize abantu badashobora kwerekana neza aho abantu baguye aho abantu biciwe aho abantu batwikiwe iki kintu abo bantu bazabanze bakinsubira mura nkibaza buri munsi niba mara kukinsobanura wenda sinzagira na kamitende data ntangire kuba nti ba bantu kuko ashobora kuba ari abantu ariko mu gihe bitaraba ibyo bintu oya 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 reka mbasezere mbasezeza ko ndi kuyoboza kwidembe muhanyireke rwose murakoze rero yari umukunzi wanyu mako musigare naka karirimbo naho ubutaha bye I know.